Kutugombanisha sehemu ya Masisi na Rutshuru tunasikia vizuri sana. Ndio maana tunasema kama ni vita tunajua vita kumshinda. Na tutaifanya vizuri sana kumshinda. Hawezi kutuweza hata siku moja. Tshisekedi ne peut jamais récupérer 1 cm là où nous sommes. Même pas 1 mm. Tunasema mpiga mikono na mimi na furaha sana kisima piga. Okay, asante sana. Okay, tunamaliza pale. Juma sianze na mwisho tunasema kitu. Mfanye kazi yenu. Leo ni réveillon. Sisi hatutalala. Mfanye kisi mnapenda, mtembee, mfete, tutamaliza. Les forces armées de la République démocratique du Congo informent l'opinion nationale et internationale de la violation continue du cessez-le-feu par l'armée rwandaise et ses pantins du M23. Chaque jour, ces terroristes s'attaquent aux positions tenues par les résistants patriotes, faisant ainsi fi du cessez-le-feu recommandé par les États-Unis d'Amérique et la communauté internationale. Tous les jours, les troupes rwandaises continuent d'entrer sur les territoires congolais pour perturber les processus du cessez-le-feu. Les forces armées de la République démocratique du Congo, tout en continuant de respecter leur engagement, prennent à témoin la communauté internationale sur les risques des reprises des hostilités du fait de l'esprit belliciste de Kigali, non respectueux de la parole donnée et des engagements pris. Si cette situation continue, les forces armées de la République démocratique du Congo prendront les dispositions nécessaires pour répondre à ces provocations. Fête à Goma, le 25 décembre 2023. Kugumya kugubwa neza kandi tutibagirwa ko turi ku rugamba cyane cyane yuko turi uko buri munsi mu bizi radio umwe twinjira muri studio duca tubatwara mu karere k'imirwano tukareba ese byifashe gute mu karere k'ibiyaga bigari intambara ya Kongo mu rasirazuba bimeze gute amatora kwa Faci bimeze gute ibi byose reka tugatwabwira tuti radio umwe iba yahababereye kaba dukutse ikinca saho twari twagiye kujya amatora kugira ngo turebe uko ibintu bimeze radiyunge urumva ko nta hantu bitakandagiye cyane kuko tuba dushaka kugira ngo mutazacikwa n'ikintu na kimwe babivuze kuri buriya ngo unyajyanwa n'imbwa ugakubitanwa ngo ubana n'imbwa ugakubitanwa nazo ariko wabana n'abagabo ugatsindana nabo iko byaje kugenda rero mu byukuri abantu twakomeje kuba mwizi ntambara za Felix Chilombo president wa Congo taratinye kunya kuvuga ati meme n'abanyarwanda baratsikamiwe bakeneye umuntu wazatuma bahabwe bihesha agaciro bagahabwa ijambo ibyo twabyo tugenda tubona ko umuntu bita Faci ubwo ba imperialist bari babonye yuko amatora agomba kuba kandi babona yuko umuntu bita Faci ari popular kubera ibyo yarimo akorera abaturage yabwira n'abaturage cyane cyane ko umuntu bita Felix ariwe muntu wenyine watinyutse kuvuga abangiza Congo mu mazina yabo aho yahereye ku muntu bita Paul Kagame ureshwa n'aba imperialist mukaba mwibuka ukuntu
memune bari aba makuru bagiye bamanuka bose bajya ku internet umuntu bitafaci ariko akabereka ko Congo pour Congolais ibindi byose akaba ari intérêt aha babwira ngo niba mushifite ibyo mushaka muri Congo muze tujye muri ya systeme ya dona ndaguha ibyo ntunze na urama ku makashi yawe ubundi twese twunguke abo ba imperialiste rero babonye ko umuntu bitafati atangiye guhindura ibintu barongera nyine banyura kwa Kagame bati activatinga ba bahungu bawe ubite 23 nkuko bisanzwe batangiza intambara ubwo muzamufite intambara mu burasirazuba bwa Congo amatora ntayazaba natabahazaba akavuye ubundi bagiye kugabana kwa kundi bagabana buri mukandida wese wafite igihugu ahagarariye bari abamikwege mubona bafite abahagarariye bamatefayiro bari bose ubona bakatumbi bari bose ubona ntugire ngo n'ubundi rukundo bari bose niba hasi ubwo babasunika ngo barebe ko Congo yagwa mu icuraburindi kugira ngo babone uko batangira kwisahurira banyuza mu madirishya yose afunguye ibyo byose kabyo twakomeje kubona mu mufashe yakomeje kugenda rwanda avuga ati ngiyewe kuba ndi perezida wa Congo kandi nkunda abakongore ndabamenyesha ko nta uzongera gufata ku mutungo wa Congo ntacyo asigiye abakongomani kaba bintu byakomeje gukomera cyane rero aho twabonaga ko mu by'ukuri izi ntambara za Paul Kagame zigiye kumara umwaka n'igice nta kindi zari zigamije uretse kuburizamo amatora ariko umuntu bitafasha akavuga ati no matter what amatora zaba kandi ko ni mu gihe amatora yaranze araba kwa mwabonye ko hari na gahunda nyinshi zari ziriho zo kuvuga ngo bazanga ibivuye mu matora cyane cyane biva muri zira muri za Katanga Lubumbashi ariko ukabona ko zame zire zafashwe kandi amatora akaba neza ku buryo narimo gutegura kuzakora ibikorwa bishobora kwangiza umutekano nkeka ko benshi bazabigenderamo cyane cyane nk'umuntu bita Katumbi we baje kugaragara ko bafitanye connection n'ayo 23 na Kigali uburyo amahirwe yiwe nakomeza natitwara neza agashaka kugumura abaturage umuntu bita Katumbi ashobora kuzakurikiranwa n'amategeko cyane cyane ko ibyo tubizi ko twararebye buriya niyo wanga urukwavu niyo uvuga ko urukwavu wanga urukwavu rwose ukavuga ko rutazi kwiruka byibuza jya wemera ko ruryo niyo wanga urukwavu jya wemera ko ruzi kwiruka cyangwa ko ruryo umuntu bitafashe ibyo yarigaragaje muri za provinces zose yasinze hejuru ya za 40 mu hari hafi n'ibintu mwagiye hejuru ya za 80 hejuru ya za 80 umuntu yagutsindiye hejuru za kuwo Katumbi bavuga ahantu hose ifitiye 12 13 5 6 bikwereka kuretse kuba ari western cyangwa aba imperialiste bakomeza kumumediatiza mukamubona mu binyamakuru ya no hino ariko mu by'ukuri muri Congo ntaho bamuzi uretse kuba yarabaye Ferneri wa muri zakati muri za Lubumbashi hariya akaba n'umucuruzi ukomeye cyane nyuma yo gukora amanyanga menshi cyane ahuguza abantu ariko mu by'ukuri ubona ko abaturage nta cyizere bamugiriye buriya yaza kugira aho yatsinze nka wenda byari kugira igaruriro ukabona ko ahantu hose muri za provinces zose urabona ko umuntu bita Faci yagiye abanikira bose na 79 85 ku buryo insinzi yafashe barayibonaga kuva na mbere ni nayo mpamvu iriya ntambara ariyo gutera icyugaza kugira ngo amatora aburiruzwemo faciwe aremera avuga ati amatora agomba kuba ariko mu by'ukuri twadukika ko ari igitego gikomeye cyane mu bita Faci atsinze ba imperialiste bafatanyije na ba Kagame ku byo barimo bapanga byose ariko ukabona ko mu by'ukuri amatora arangiye uko byazagenda kose ariko abakongomani berekanye ko atari bacishwa ha kandi badakorera ku gitutu cy'amahanga ariyo yose cyane cyane ko abakongomani bo buriya n'abantu bari edike kandi basobanukiwe ku buryo gusomamo umunyamakuru bakamenya icyo bamubyazamo umusaruro biba byoroshye cyane ibyo byose kandi nababwiraga nti buriya uru bitafatse n'umuntu w'umugabo yeretse ba imperialiste abanyaburayi bose byabayobeye byabuze aho bahera kubera ko iturufu bari bafite yari yo guteza iriya ntambara intambara igateza icyugaza cyangwa igateza icyuho kwa Faci Kinshasa noneho Kinshasa bakanga gukoresha amatora bakanga gukoresha amatora noneho kakavuye kagatangira gatangiriye muri za Katanga na East hose ari niyo mpamvu babonye ko bibananiye bati tujye kuzana umuntu bita Nanga nitumukubitamo birahindura isura kubera no kuvuga ko iriya AFC bahimbye
inka ya AFDR ya mbere ubwo bazanaga Kabila ari antete uyoboye, ariko mu by'ukuri ari bakabarebe na bariya bagande bayoboye. Ibi byose ko tubona ko mu by'ukuri ibintu bikomeye cyane, insinzi igende kugenda igaragara mu bitafati rwose, yabigaragaje yatsinze amatora ku buryo bugaragara na demokarasi iri hejuru cyane rwose. Burya muzagaye ikindi abakongomani ngo ntabwo organize, barababeshye abakongomani ni umutekano muke baterwamo n'abaturanyi babo, naho ubundi abakongomani ni abantu bari edike bafite kandi mu by'ukuri kandi bakongomani buriya baraneza cyane, kuko ku kintu cyitwa amashuri yo rwose ni ikintu babonera ku bwinshi, ntabwo ari ibintu bo bashakisha, kubera ko edikasiyo muri Congo kuva kera cyane, tubyuka kera mu Rwanda profeseri hafi ya bose bari abakongomani, nta banga ryari ririmo. Presque profeseri mu masegonderi hafi ya bose bari abakongomani, murabizi murabyibuka bahoze mu Rwanda. Angari watu kwa tuvuga mu by'ukuri dukomeze tubwire faci ngo insinzi nziza cyane, kuko bya byose babigaragaza, kandi burya faci ni umuntu usenga cyane ari kumwe n'Imana, kuko abo ba imperialiste na ba Kagame baba bari bashatse kugira ngo barebe ko amatora yaburizwamo ariko arangara bakanda baneza, kandi ukabona ko mu bita faci arimo kwegukanamo insinzi, aricyo kiza kigaragaza ko abakongomani atari abantu bo gupfa kwigerereza ku mwarayibonye ubwo Kabila ashaka guhindura konstitusiyo kugira ngo agume ku butegetsi, kubonye ko abakongomani bagiye mu mihanda bapfa bagapfa, ariko byarangiye Kabila agiye. Ibi byose kabyo turimo kubona ko rero insinzi ya FX ifite ikivi itanga, hari message zitanga haba ku Rwanda ndetse n'aba imperialiste. Kuri Rwanda ntabwo ari tuba tuvuga, ntabwo ari Kagame tuba tuvuga. Kagame ni nka ya mbwa baziturira abantu mu gipangu igasohoka ikirukanka n'abantu. Turabizi ko naho izi ntambara zitegurirwa Kagame badahari, abona bamugezaho ibyo gukora akamubaza baturi tayari, atabana barahari ba rubanda njyewe mu mpereza ibikoresho gusa. Ibyo byose turabizi neza ko izi ntambara za Kagame atazi naho zitegurirwa, laboratwari baziteguriramo ntahazi, uretse kubazamo ibipapuro gusa bati nk'umukozi w'aba imperialist nyine niko bigenda. Banyarwanda banyarwandakazi, reka tumanuke no tugere ku mu karere k'imirwano, intambara zirakomeye cyane, haba mbere ya Christmas kuri Christmas ndetse no kuri Boxing Day, no kuvuga umunsi ukurikira Christmas, n'uyu munsi kuwa kabiri rwose intambara zari zose muri Masisi, sasu kuri ndi sasu ku Nyama hariya ku musozi wa Muremure za Karuba hafi ya za Mushaki, uvi Mushaki ntabwo ari kure cyane Mushaki, isasu ni ryose za Skoy bari bazi ko ngo zagiye muri Georgia kuba updated. Icyo bibagiwe nuko ziriya zagiye enye hari izindi zasigaye, bakaba rero bari bakomeje gupushinga ngo bazi ngo izindi zaragiye muri Georgia kugira ngo bazapdatinge muri tekinoloji n'ibiki byose. Ariko umunsi wo ku wa mbere ndetse no ku wa kabiri n'ejo hashize zasko zikaba zarakomeje kuba zikosora bari abahungu wa 23 mwiriya misozi ya Muremure ndetse na Karuba, yaba aho haba zagiye zikubita mirongo ingahe mirongo ingahe mirongo ingahe M23 kabisa ikaba yarakomeje kubitwa, ariko bakaba bakomeje gupushinga cyane ngo barebe ko baza gufunga inzira za sake hariya. Ariko mu by'ukuri twa twibaza tuti Kofaci yavuze ati nibibeshye bagafata territoire cyangwa village zingahe cyangwa bakarasa gusaba escarmouche abasirikare bake bakarasana n'abandi bari abakigali babikoreye icyo ngicyo, ariko nta mahitamo bafite. Ariko nkaba nkeka ko kakanya murimo mubona wazayenda niba n'ubundi barimo gukubita na RDF, ukibaza tuti 5DC ni ryari, bimeze gute, umupango ni uwuhe, ibi byose mushonje muhishwe, kuko nkeka ko umuntu bita Faci hari gahunda afite. Mureke ibi byose binyuremo ubundi turebe siho mu kwifatanya n'ibyo byose n'akavuyo bari bakatumva bashaka gutangiza hariya muri za Katanga nayo hose. Ariko intambara zo bigaragara ko noneho RDF yahisemo kurwana. Faceri yavuze ati escarmouche ni ukuvuga abasirikare 5-10 barasanye n'abacu bizakabaye, none ni intambara yeruye rwose. Umuzarendo ari bizi arimo ararwana na bariya RDF 23, intambara zirashyushye muri Masisi, ariko abantu bose bategereje ngo ijambo rya Faci rizajya mu bikorwa bimeze gute. Ariko tumenyereye umuntu bita Faci tuba twanamukurikiranye cyane mu biba bitambuka,
akaba hari byinshi cyane arimo atekerezaho arimo apanga n'abajeni biwe jeni miniteri biwe barimo gupanga ibintu bitandukanye haba ari ukurwanya intambara haba ari no kurwanya umwanzi ari we usupplying ino ntambara ibi byose nkamubwira ko tugiye kwinjira mu bihe bikomeye cyane ya mirwano karundura n'ubwo Kagame atangwanga mu matora n'ibiki byose twayibonaga ariko ukabona ko mu by'ukuri Kongo yo ikomeje gutanga abagabo umunsi wahawo ku inosesero yasabwe n'Abanyamerika ikaba yagomba kurangira kuri 29 none ariko mukaba mubona yuko RDF ya 23 yo yayivyoye rwose kuva kuwa gatatu tukaba twarakomeje kugenda tubibona ko intambara zari zose ariko mu by'ukuri Kongo ikaba ifite ibintu bigenda ipanga yerekana ko yo mu by'ukuri Paul Kagame bana mu asirikare ntabwo turimo kubona ahubwo yongeyemo benshi intambara zirakomeye nk'uko Faci yabivuze aho abagabo bahu basezaniye niho bahurira inkeka ko ibi byose banyarwanda nyarwandakazi dushobora kuba tugiye kwinjira mu yindi faze turavuga faze noneho y'intambara nyirizina kuko ibi ngibi bya Kagame byo kugenda ashaka gukina utuntu twa liberiyo abona ko bidashobora gukora hariya akaba rero we yahisemo noneho Rwana ayirwana riri yariho mwabonye ko baje nawe baraka bazamuye amapeti n'abandi basikembe 12 ngahe abo ofisiye 800 barenga aba bose n'abateguwe kwinjira mu karere k'imirwano kandi ko kurebye uburyo barimo kurwana hariya muri masisi noneho ntabwo byoroshye ariko umuntu bita umuzendo nawe akaba akomeje kwitwara neza ariko ubwo bari bagiye kusumbirizwa bari basumbirijwe za sikoyi ino minsi ibiri ishize nazo zagarutse mu mirwano aho zigumya kohereza kuzimu bari abahungu ba RDF 23 kuko ziriya ndege ibyo urabyumva iyo ziguteye bombe zigutabana n'ubutaka nyine nta bindi birangiye ibyo cyose twabwira ko abanyarwanda nyarwandakazi turimo twinjira mu bihe bikomeye cyane kubera yuko noneho Faci agiye kwinjira mu minsi itarenze ibiri ya seserofe abanyamerika basabaga irabirangiye hazakurikiraho iki dutegereze turebe ariko icyonzi cyo ni uko wigeze kumva umuvugizi wa RDF avuga ngo biteguye ibitero bizagabwa na FARDC ibi bishaka kuvuga iki ndakwereka ko hari intambara muri Congo yo mu Rwanda arimo aribona yuko irimo kugenda ikomera cyane kandi kuko bigaragara ko nimba basubijwe inyuma bazahungira hehe ese ntibazabakurikirana ese Congo izarwana intambara gute ntabwo ibi byose turimo turabira tukabwira ngo hagi tutazavugira hano tuba dufiteho amakuru by'umwe tuba tubabwiye ko ibikubutse ikinshasa ibi byose turabikurikirana ku buryo nta mateka azaducikayo mu karere kuko iyi ntambara mubona ntabwo ari iya Congo gusa ntabwo ari iy'uburasirazuba bwa Congo gusa iyi ntambara irimo ba imperialiste harimo za mafia nyinshi cyane tukumva ko tuba tugomba gukurikirana kugira ngo dusobanukirwe n'isura y'izi ntambara muba mubona turimo ariko byose ibintu bikaba bigaragara ko bisa n'ibigiye gukemuka kubera ko iyo ntambara karundura kuko nta hantu hajya haba intsinzi iyi ntambara itabaye ariko ukabona ko bari abahungu ba Kigali bo bavuga ko ngo bagiye kurwana umuhenerezo wa nyuma cyangwa wa ryari mwumvishije umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda ngira ngo uyu muvugizi wa RDF yumvishije ibiganiro twakoze kuri mukuru arinda waje kuvuga ngo Kongo yaguze ibidege ngo n'ibifaru bikomeye ngo ku Rwanda rwe rwaguze ngo ibisasu bimirayo babateye turavuga tuti se umuntu w'umusivile nk'uyu aza kuvuga amacumu cyangwa kugera gute imbunda batunze n'ibiki byose kandi ko hari umuvugizi wa gisirikare tukaba twabonye rwivanga noneho asohoka ngira ngo aje gukavaringa uriya kuri arinda bikwiye ko bano bagabo ba Kigali bararabumva mu radiyo bumva aho twakritise aho twerekanye ko byakozwe nabi kugira ngo babone ibyo bakora nawe akaba noneho yaje ngo kugira icyo abwira abanyarwanda ngo intambara rwose ngo FARDC ya Kongo yaba izabagabaho ngo barayiteguye bikwereka ko abagabo barimo barahuzagurika ubwoba ni bwose kuko babizi ko intambara barimo bishoyemo izaba mbi cyane kandi ibyo bashaka kugeraho nkeka ko biri kure nk'ukwezi ibi byose babikoze ngo basunikire Felix mu mishyikirano bagabane ibyo bagabana cyane cyane batajya banabwira abanyarwanda kuko ni amasezerano reza ko ruzumwijima ziba zihishe ku buryo memu nizo za miliyari bavomamo usanga ajya mu mifuka ya ba Kagame na bariya bajenerali batore bande bose
banyarwanda banyarwanda kwa tubabwiye tuti ibintu birakomeye cyane leur ekaf ibintu birakomeye ko akanya za Felix aracecetse nyuma y'ijambo rikomeye avuga ko nihuburi imirwano mito ya gusa kazaba kabaye bazamubona ariko kabona ko noneho sinayisikira munsi noneho hari intambara yeruye isasu ni ryose iyi Christmas hari amasisi amasasu ni menshi cyane amabombe ni menshi cyane bimo kutwereka ko ari ibintu birimo bitegurwa kandi bikomeye cyane bigiye kuba kandi ariho ngaruka ababwira ngo isura noneho intambara igiye gufata shape donc intambara igiye gufata isura yayo noneho hatarimo twatunze ku ruhande mugiye kuba mureba mutegereze gakya ntabwo ari kera ibintu turimo turayikurikirana hafi ariko akarere kicari ikirunga kigali bayo ubwoba turabizi ngo tuzarwana turiteguye tuzarwana turiteguye se byagenze gute Kagame ko ataje gusubiza mugenzi we Felix kandi ubundi tumuzi yavuga ko Kongo ari umurambo rwose ngo azinjirayo ngo nta nkuko abishatse aka kakanya niba Kagame atarimo gushobora gukubita abazalendo Fides nimara kwinjiramo batangiye imirwano yeruye biraza kugenda gute ibi byose reka tumye tubikurikirane radio ubumwe zayabiriza babera hafi rwose bageze amakuru turayikurikirana cyane gatanu kuri gatanu intambara zere tuba tuzikurikirana cyane iminsi itatu RDF 23 barakubititse rwose barakubititse barabiza aho siko yageze ko ari rwararika mirambo byo ni ibintu bamenyereye cyane ariko navuga ngo twongeye rwose duhe salute mu bita Felix mu gutsinda amatora ku buryo bugaragara ndetse n'izi ntambara zindi zigiye kuza cyane cyane ko ari we muntu washoboye guhangara Kagame akamwerekana nk'umuntu ubangamiye Afurika ubangamiye akarere k'Uburasirazuba ubangamiye akarere k'ibiyaga bigari ariko cyane cyane n'Uburasirazuba bwa Congo aho tuvuga ko abaturage bagera kuri 1,800,000 bamaze kwicwa n'izi ntambara za Paul Kagame zimaze imyaka 26 banyarwanda nyarwandakazi b'inkaba nababwira ngo mukomeze kuryoherwa n'iminsi mikuru ariko munatekereza ko turimo twinjira mu bihe bikomeye cyane by'intambara kandi iyo tuvuze intambara tuba tuvuga ko hapfa byinshi hangirika byinshi cyane cyane ko tuba tuvuga tuti kubera iki ese ubundi twageze hano gute iyo Congo nibyo ifite ubutunzi ariko dushobora kuwuprofita ukaba twabyungukiramo ariko tutagiye guteza intambara zica abakongomani nkaba ntekereza ko mu by'ukuri izi ntambara zawe ba imperialiste bakoreshamo Kagame nkatwe nk'abanyarwanda nta nyungu tubifitemo uretse kuzadusigira urwango n'igisebo cy'igihe kirekire cyane ariko tukaba tugumya gushima umuntu bita Fatou wavuze ati muzatandukanye Kagame na sisiteme yiwe n'abanyarwanda ikibazo akongomani bafite ntabwo ari u Rwanda ikibazo akongomani bafite ni Kagame na sisiteme n'aba imperialist na za mafia baba bashaka kugira ngo babone umutungo wa Congo kubusa nkuko bisanzwe iyo mwe kumwe nanjye Francois Mutwe mu buyobozi bwa radio umwe komeza tubifurize ibihe byiza ndwangiza umwaka kandi munirinde kubera ko ino minsi nkingi niyo mwanza kunze gucura imiborogo bamvuga ngo ariko uko bizagenda kose nakuramba kudapfa kandi nkavuga ngo tabaye ikigwari ukarwanira gakondo yawe ukarwanira uburenganzira bwawe buriya ikibazo ntago ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nk'imbwa izina ryawe ntihazagire umuntu uryibuka ikibazo ntago ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nk'imbwa utagira ijambo mu gihugu cyawe hano nyakunda gukotinga mu bitankuru nziza avuze ati aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intara umunsi umwe aho kuba imbwa wabimva murakoze rero kandi mukomeze mwitegure mwishimishe mu minsi mikuru ariko munazirikana urugamba ko rukomeyemo kandi ko intsinzi iri mihumura uko bigenda kose impera y'izi ntambara irimo iregereza murakoze cyane.